Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena. Aha, audience ikeneye ibikozwe kinyamwuga izarwara bwaki. My girl, my all look yellow coat, incomparable, yay. Oh, you shine so bright, little girl, so pure, so true. Mama's there for you, lovely bow, you bow, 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 lovely bow. You, boo, bow, we adore, bow, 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 lovely bow. You, boo, bow, we want more. Vuélvete loco, don't stop now. Niko umeze neza se rubavuye nyiruka nkwamamariza ariko shaho waramamaje ariko wanyishiye inamaje igice uravuga waravuze ngo hari umuntu rubafunga ufite gutya na gutya ngo tuzabigaruka hajya yitwaga ngo iki outdoor impact ntabwo gihafite ntabwo nyafite ko ndashaka wimukiye he gukorera hanjye niko wimukiye hagana aho rero wimukiye hagana ni ndashaka nyine kujya Musanze urabona ibintu by'amacumbi mu karere ka Rubavu ba nyiramazu bazamura ibiciro buri munsi noneho muri ibi bihe rero muri ibi bihe hariho intambara mbiraza ariko hari igihe ikaba nziza kuri bamwe ubu ngubu amacumbi ni ikibazo sinavuga ngo ni ikibazo byarahenze cyangwa oya ntago amacumbi ubwayo yarabuze abantu abakiriya clientele yariyongereye abantu babaye ari benshi Rubavu cyane Musanze kubera bavuye hakurya abavuye muri Kongo benshi baraje bariturira ngo ro nyiri inzu akareba agatavuga bahita bazizamura barazamura da burateka kubwira ati rero uri bunyishyura amezi 6 kandi ya garanti wari waramuhaye yararangiye tuzi ko iyo garanti irangiye utangiye kwishyura ukwezi kumwe wenda n'urugero ku bantu ku masezerano yoroheje agahita avuga ati igihe bigenze gutyo rero we ahita aza akavuga ati nabonye umukiriya ugiye kuhafata kandi akamwishyura umwaka uri tayari uhitamo kuza muza Musanze nagane ni ku kiyaga cya Ruhondo mu murenge wa Gacaca akagari ka Gasakuza ngo ntuzahuhenda oya ntabwo nzahenda ndashaka gukora ikintu cyitwa ubukerarugendo bushingiye ku buhinzi n'ubworozi hazaba harimo inyambo cyangwa za hospitality ariko noneho ukaba ushobora ku benefit ukaba ushobora gukonsoma ibintu biri aho ngaho bikomoka aho ngaho kandi noneho bikoreshejwe ifumbire y'imborera mu buhinzi tuzakoresha ifumbire y'imborera amatungo nukurisha ntabyo kuyagaburira nabyumvise bigize ubwo rero umuntu ukeneye kuruhuka n'ubwato burahari hari ubwato duteganya gushyiramo ibintu bijyanye n'imyicundo y'abana oya n'abantu bakuru hariho kubera ni outdoor impact ariko ifite service ya outdoor challenge imwe wahoranye Rubavu niyo naho ngaho uzabuhajyanye yego ndabyumva kubera imvune yo gukora wishyura ku kwezi hari igihe gutereka ngende gake ariko noneho nzakora aho nkorera iwanjye yes uwo ni wa muntu uje dufitanye gahunda reka mpindure topic yes nkuko bakunzi ba KOP uyu ni umukobwa Aisha yari umunyamakuru buri yabaye rwiyemezamirimo agenda agira ni itangazamakuru cyarimo aha turi muri gipangu cyo kwa padiri kuri paruti Sevesa paruti igikondo na urabona ko ari ubusitani bwiza cyane twabutembereye rero Aisha umukobwa uyu munsi twaje mu nteko rusange y'umuryango Express umuryango w'abanyamakuru baharanira amahoro itangazamakuru tugezemo riragenda risa naho rimirwa na social media ukurikije ibiganiro twarimo urabona koko itangazamakuru ry'umwuga rizabasha guhangana n'irijyanye n'ikoranabuhanga cyane ko mu ikoranabuhanga harimo n'amafaranga mu ikoranabuhanga harimo amafaranga ariko no mu itangazamakuru ry'umwuga naho amafaranga arimo nuko twese dusa nkaho duhururira bya bindi
bidakozwe kinyamwuga, ariko n'abakeneye ibikozwe kinyamwuga barahari, ahubwo nitureba nabi bazarwara bwaki ntitubagaburira. Aha, audience ikeneye ibikozwe kinyamwuga izarwara bwaki. kuko ntituyigaburira ahubwo twagiye mu kugaburira twibanze kuri bya bindi nyine twajya tugarukaho mu nama bidakurikije amahame y'umwuga. Abanyamakuru basigaye barabaye abafana kuruta uko babaye abanyamwuga. Abanyamakuru ubona ntacyo bimwitaye, niyo umubwiye ngo ubunyamwuga arakubwira ati sibyo ndabishyira mu gifu. Ariko hari akantu kamwe ngira ngo wenda mbwire nsangize bagenzi banjye nanjye nisangiza, kuko kwiga ni uguhozaho kandi impinduka ni urugendo. Ni uko uyu munsi dushobora gukorera amafaranga menshi, dushobora gufana tukinjiza amafaranga menshi, ariko tukazabyishyura mu myaka iri imbere. Niyo tutabyishyura mu mafaranga ariko tuzishyura mu bantu, kuzishyura igiciro abantu barabaye ihindugende, credibility yacu, ishema ryacu. Hari igihe bazakwereka video tikarege reba mu myaka 20 ishize ukumva utakaje agaciro kubera ikosa wakoze mu bihe muri bino bihe bikazakugaruka. Uri urwanira ngo amafaranga ikindi cya kabiri ni kuri nshobora kureba kuri channel yawe TOP nkavuga nti Karege yarazamutse mu mwaka umwe niba ndacyari hasi uwambira amadolari ufata ku kwezi, nkavuga nti oya ibi mbivuyemo by'umwuga mbivuyemo, reka dukore ibyinjiza amafaranga. Ugasanga nshatse kugenda muri za nkweto zawe bikamvuna, kandi baravuga ngo gukora ibintu bikurimo ukunze nko gusoroma imbuto zinagana. Iyo rero ntabwo uvunika muri make. Iyo rero ushaka gukora ibintu kubera ko wiganye undi muntu birakuvuna. Hari benshi baryama badasinzira bitewe n'ibyo yakoze, akavuga ati ariko kubera amafaranga ntabwo iki kiganiro ndi bugikore, akayabona nibura akayabona. Ariko uri kuyabona uyu munsi uzayivuza mu myaka 5 kubera ko waradasinziye kuri pressure urwana n'umutima wawe. Ese ko nigambaniye njyewe ubwanjye nagambaniye indangagaciro zanjye, ugasanga kubera ko uburwayi ikintu kimunga ubuzima bw'imbere muri twebwe ni ibitekerezo. Tuba dufite, iyo ufite ibitekerezo njyabuzima ugira ubuzima bwiza, iyo ufite ibitekerezo njyarupfu ugira urupfu. Iyo mungu rero iragenda ikakumunga umutima wawe, kwa kundi wari udasinzira ukavuga ati ariko nubwo nari ubizi se, hari umuntu ubizi. Ikindi ntabwo inyuma bigaragara, ntabwo ishati nziza, ni umuntu w'umusore, nta kibazo bikora, ariko ni mungu ugenda ikumunga buhoro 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 ku buryo uzabyishyura igihe n'igihe icyo kintu uzakira. Baravuga ngo kuri iyi si nta muntu uba wajyanye umwenda uko byagenda. Hanyuma rero nk'abanyamakuru ba Pax Press, umuryango w'abanyamakuru baharanira amahoro, iyi nkubiri y'abayutuberi y'abablogeri izamo n'amafaranga, ni izihe ngamba ubona abakora itangazamakuru ry'umwuga bagomba gufata bagafasha abinjira nk'abayutuberi nk'abablogeri kugira ngo nabo babe bafata irangi ry'abanyamwuga? Tubanze twifashe twebwe ubwacu mbere yo kujya gufasha abandi. Baravuga ngo kubana mbere y'uko ujya gushaka kubana n'undi banza ubane nawe ubwawe. Ese njyewe ame yanjye, esprit yanjye iri kumwe na roho yanjye, iri mu mubiri wanjye, cyangwa roho zacu zatuvuyemo zagiye hanze? Turi abantu bari aho ngaho bagenda, ariko nta mwimbere nta kintu kimwe. Nta envelope iri mu busa. Umubiri nta envelope, ariko imbere roho ntayirimo, nta ndangagaciro zirimo. Reka tubanze duhuze umubiri wacu na roho yacu, twibemo. Nitumara kwibamo twitekerezeho, nidutekereza ndifuza ko nzasiga iyihe nkuru igihe nzaba ntari na. Turabona benshi baragenda komantere ukareba ukavuga ati Mana uzamfashe sinzaherekezwa n'ibintu nk'ibi. Burase muri iyo myumvire, umubiri udafite amafaranga, umubiri udafite amafaranga n'udafite roho bitugereranyirize. Si umuntu yabaho atagira amafaranga? Umubiri udafite amafaranga ntabwo ufite roho nta mafaranga. Amafaranga ni nk'amaraso niko nabivuga, ariko biterwa n'ubwoko bw'amafaranga. Amaraso akubera meza akaguha ubuzima bitewe n'uko ya mafaranga yaje ari meza. Iyo amafaranga yaje ari mabi ni ya maraso ari mu burwayi aje kugutera. Amafaranga arakenewe, ariko haba amafaranga meza tuyakorere neza, yego, mu nzira nziza, tuyarye neza. Amafaranga ni ingenzi, tuyakorere neza,
tuyarye neza yego nitumara kwiyubaka twebwe ubwacu dufite twarakuze dufite impagarike yego hariho abantu bari mu wa muntu imbere dufite impagarike uhagaze wumva ko uri umuntu muzima utanga icyiza uwo nzajya kwigisha ntibizagombera ko nzafata imyaka myinshi muhugura bizikora azabireba afata urugero kuruta uko nzajya kumubwira amagambo ushobora kuyambwira tukicara mu nama tugakora amahugurwa iminsi igashira indi ikaza ariko nkataha ndi wa wundi ariko nundeba ugakunda uko mbayeho ugakunda uko nitwaye bizaguha isomo kuruta uko njye naza kukubwira amagambo impinduka nziza rero zihera ku muntu ku giti cye weho ukarejya nuhinduka nanjye nkabigira umukoro Francine akabigira umukoro hariho mu isomo rya attraction ya energy rukuruzi bavuga ngo ni imivundero ni iki vibration ya energy yo kuvundera ni ukuvuga ngo biranduzanya hano twicaye nzanye igitekerezo kibi n'amarangamutima mabi y'urwango nshobora kubikwanduza ukabyanduza indi kuko hano turi twese ibyo bintu byatugiyemo noneho nizana igitekerezo cy'ibyiza nkatangira kuguhereza amagambo meza urukundo ibitekerezo bizima byubaka dushaka amafaranga ariko tuya mu nzira nziza ndabikwanduza naho byanduza ndabyanditse n'ibintu byikora ejo tugire isi y'uruhemure usange birikoze hatagombeye ko abantu bafata igiti hatagombeye ko abantu babishoramo menshi babirakariramo urashaka kumbindura uri no kundakarira ubwo surumva abakunzi ba KOP rwose ikiganiro reka tugisoze tujye mu kandi kazi nabuze kubona uko usubira i Musanze mu rw'ibihunge kandi uzabadusoreze mwakoze cyane rero duharanire gusiga isi ari nziza kurusha ubwo twayisanze nk'uko Baden Powell washinze umuryango w'abaskuti yahoraga abibwira abaskuti ni byiza ko dusiga isi ari nziza kurusha uko twayisanze dore ibiti n'ibi biti isi ni ibidukikije wowe igiti inyamaswa kuko n'abantu urabona ko padiri aba yateye ibyatsi agatera ibiti tukaba twahumekaga akuka kazima rero abantu bose bagerageze kuzasiga isi ari nziza kurusha uko bayisanze mwakoze cyane rero dushimire ku buhanga bw'ibyuma Saro Fanny Saro Francine Aisha umukobwa nanjye Karegeya Omar Jean Baptiste turabashimiye cyane KOP ni iwacu.